ko kamarade iyo umugabo agiye agakubita ibyumweru bitatu ataba mu rugo yego urumva bayataye rugo sibyo isaha n'isaha kamarade yaragiraga gutya akagenda akaza agahindura imyenda urumva akongera agasubirayo ntarare mu rugo afata umwanzuro wo kuva mu rugo utabwiye umugore ngo ngiye Buganda umugore yamenye ko yagiye Buganda arimo aragaruka ntago yari yabimubwiye Yes, yaramaze imisa akururana na Ange ukora mu kabari hari akagugu kamarade Nese undi mukobwa se nigeze kumva yo ngo yateye inda ngo sinzi uko byagenze ibyo byagenze bite uwo yateye inda nago muzi ariko nanye naramwumvishije kwa hari ariko ngenze uwo Ange bivuye ngo ubukamarade afite umugore babyaranye akagira n'indi shuri cyo kuranda yateye yitwa Ange ariko ndagira ngo mutangire biko kamarade yamutesheje umutwe umwana akagira hajye kugura ibinini byo kwiyahura bimwe bisinzirisha ukuri kw'Imana ibyo tukabimufatana ibinini tukamubuza tukamufata tukamwigisha turabifata tubishugunya muri toilette nkese ubwo ibyo ni ibintu byo gusabira inkunga koko none se ntabwo wabonye ko aka video kagiye hanze berekana mu nzu ngo ko nta kintu kirimo kuri hano gushaka gusaba ba diaspora kuri hano gushaka gusabiriza ngo bamwibye kandi nabi ibintu byose birimo barabifashe babyegeza ku ruhande urumva barangije bafotora ahantu hatari ibintu kugira ngo basabe ariko ubundi umuntu ajya gukora ubuhaya gute ku mugabo we sha mama sharire urabona bitamukije bikavuga n'umugore nkuriya urabona bitamukijije se kwerekana amabuno kwerekana ibibero ku mataye ukabyerekana ese ubwo babyerekana ryari ko mba mbona nawe naze arafotora arabyifotora akabyerekana bakamuhinza bakamuha amafaranga ese urumwize muganira kubwira ko ibyo bintu abikora bakamuha amafaranga ewe usibye na mama sharire na mutesa arabikora umuntu akwihishamo inkuwantoragura ngo agize umugore yaba ari kwishisha ni ukuri kw'Imana namurira mu nzu Yes, reka nange mbasoze nze mbifurize gukomeza kuvuga neza aho mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo nyamuneka dukomeze twiragize Imana mu byo dukora byose kubera ko Imana niyo mugenga wa byose ni ubutumye kakanya tugihagaze cyangwa se ni ubutumye kakanya tugihumeka umwuka w'abazima kakanya twicaye Nyamirambo ku nyubako ya Urban Breeze ni ahantu bagufite services zitandukanye zirimo nka sauna na massage by'umwihariko bagufitiye promotion yuko ushobora kuba watanga amafaranga angana n'ibihumbi 10 ukaba wakora ikitwa ne sauna na steam iyo cy'ukwezi kose n'andi mafaranga usabwa nimero ya telefone yabo ni 0794 96 96 urabahamagara ukababwira yuko wumvishe promotion cyangwa se wumvishe ko bagufitiye ibyo byiza maze bakakwakirana umucyo akakanya rero twongeye kugarukana na mama Diane Diane ntagare mama mama Diane harya bamwana harya bamwita nde umwana wanje siko afite amazina menshi da yitwa bebe bebe irindi munezero irindi cyusa irindi Nari. Sio mazere subwa zaja kundanga mu. Mana. Azaja hizi nari. Nizere ko yakuze no amata ya yabo. Yarakuze. Eh. Umeze neza? Meze neza. Nshaka kugira ngo tuze gutanga ikiganiro uyu munsi shaka ko tutaza kurambira no cyangwa se tutaza kunyura muri byinshi ubwo kugira ngo tugaruke kwitwa ngo ni umuturanyi wawe ku gisozi witwa Kamarade. Kamarade ni umunyamakuru
ariko uyu munsi nago yarakira umunyamakuru yasiga akora ibijyanye n'ubusesenguzi ku rubuga rwa YouTube ndetse ni umuturanyi wawe nahamya neza ko umuzi cyane no kundusha kamarade umuzi ute kamarade rero shayi inkuru nti gutangira aho nyihera biba byancanze kamarade turaturanye yego yananiye umugore umugore yananiye kamarade kamarade yananiye umugore kamarade ni wowe wananiye umugore gute se mugabananira umugore gute ko kamarade iyo umugabo agiye agakubita ibyumweru bitatu ataba mu rugo yego urumva bayataye urugo sibyo isaha kamarade yaragiraga gutya akagenda akaza agahindura imyenda urumva akongera agasubirayo ntarare mu rugo natabyumvikanye se n'umugore cyangwa se yagiye gushakisha ko nzi neza ko bisohoka umugore we yahoraga arira bihagije usibye ko nyine umuntu ibintu bibera mu nzu ariko nkanjye umugore we ndamuzi sibyo yego kandi twaranavuganaga ariko umugore we yahoraga arira byahatara ariko agahinda kari karamwishe yego kubera kamarade yari yaramunaniye ku buryo yagendaga agakubita ibyumweru bitatu bibiri akagaruka ataza aho yagiye atanamubwiye aho yagiye atamubwiye ngo ngiye aha ese umugabo wifata akava mu rugo akagenda agakubita neze hariya yavuze ngo yari yagiye i Bugande uzi ngo yari yagiye yamubwiye ngo hari yari yagiye mu bukwe ubunyetse yari yagiye mu bukwe se wamenya ko ari ubukwe yari yagiyemo njyewe nagiye kubona mbona kamarade kuri sitati ye mbona yanditseho ngo uri Uganda ngo namusuhuza ubwo rero nahise mbona ko ureda ashobora kuba yagezeyo i Bugande yagiye ariko nta bukwe yari yagiyemo tambwe ko yagiye kumuca inyuma nta bukwe yari yagiyemo yari yagiye gusura y'abantu ariko nta bukwe yari yagiyemo nta bukwe yari yagiyemo pe ku buryo umuntu w'umugabo yifataga ati umugore n'umwana wafata umwanzuro wo kuva mu rugo utabwiye umugore ngo ngiye i Bugande umugore yamenye ko yagiye i Bugande arimo aragaruka ntabwo yari yabimubwiye harya ubwo yamazeho igihe kingana gute yaramaze y'icyumweru ariko i Bugande yagiye atabwiye umugore iyi nkuru yaje isa nk'aho ari inkuru nakwita ngo yavuzweho n'abantu benshi cyangwa se abantu benshi bagiye bayikomozaho cyane cyane ko hari n'amajwi atandukanye yagiye agaruka cyangwa se yagiye yumvikana agaragaza yuko uyu kamarade yaramaze igihe kingana ngo n'icyumweru ngo ndetse ngo yahoraga ngo atoteza ngo n'umugore we ngo amushinje ibintu ngo bitandukanye ngo birimo nko kuba ngo ataramusasiraga ngo ataramutekeraga ngo neza ngo ataramuhaga no ku bintu nabyumvishe ni audio numvishe hano reka nkubwire kamarade we yabonye urabona bura no gusezerana kuri iki gihe sinzi pe yego kamarade yabonye atangiye kugira izindi nshoreke atangira kujya harabikura umugore ngo ntaga musasira ngo nanubwa ngo akore ibikwiriye nk'umugore urumva kandi umugore wirirwaga mu rugo ibintu byose ngo nanakazi yageraga ngo yikundiraga ibintu bya social media ngo yirirwaga mu rugo ngo n'umunyabirori sibyo yirirwaga mu rugo ariko se ibintu byose ko yabimukoreraga nta kiganiro cyabo wabonye bagiye kuri channel nazi ntibagiye uko yitwa kuriya kwari ukurenza ahubwo bari bamaze iminsi bashwanashwana hasi si ya minsi najyaga hari n'umunsi umugore yamufatanye agakingirizo mu mufuka reka nawe urumva kadakoresheje kazima urumva kazima si ukumusebya kazima ako gakenyereje se yari akajyanye he kandi urari umugore we hanyuma numva ngo kamarade ngo buriya ngo ni umukozi w'imana ngo waranasenga cyane ngeze numva ngo hari n'abantu bavuga ngo ngo ngwa inzoga koko ni ba bakozi b'imana none se urinda wavuga ngo ngwa inzoga iyo arayikubita ngo yabatijwe ngo kwa Minyoni ngo nayo asengera kwa Minyoni wahese Minyoni uriya ufite urusengero reka reka ni ugutwika nk'uko nanjye navuga ko njya gusenga ntago asenga yaramaze iminsi akururana na Anje ukora mu kabari hari akagugu kamarade nese undi mukobwa se nigeze kumva we ngo yateye inda ngo sinzi uko byagenze ibyo byagenze bite uwo yateye inda ntago muzi ariko nanjye naramwumvishije ko ahari
ariko ngenzi wa Ange bivuye ngo ubukamarada afite umugore babyaranye akagira n'indi nshuro cyo kuranda yateye yitwa Ange noneho ikintu kiri kunsetsa nuko nu boss ko impaya n'imbari impaya ariko umusabira intunga mu diaspora ngo umugore ngo yamusawiye maze hari ukuntu bafasha ka video bakuramo igitanda matora bayikura mu gitanda urikumva berekana ko hasigayemo inkweto gusa uriya mugore uzi ikintu yajyanye yajyanye imyenda n'ibyo yajyanye yo ashingirwa byonyine na bindi yajyanye matora zirahari wabanza tukumva kano ka audio gatoya ku tukumve nta kibazo katukumve kano ka audio aramubwira ngo umugore wanyu ngo niwe wamugize indaya ngo numve kumucuruza kamarade akomeza kujya atesha Ben umutwe hari ahantu avuga ngo umugore we ngo yabyutse saa tatu z'ijoro mu buriri urumva ngo aragenda ngo agaruka mu gitondo ndagira ngo magusobanurire neza uhumve twari dufite show kuri RTV icyo gihe hari ku itariki eshatu z'ukwezi kwa gatanu kandi kuwa gatanu tugiye muri Friday flight baradutumiye anita kenda no baravuga ngo umuntu wumva ko azaboneka abamama muzindikane n'abagabo banyu uwo bazemerera ariko ibyo ari kumubeshyera ngo yageze mu rugo mu gitondo ushaka gukura mubeshye uriya mwana nta nk'inzoga urikumva nta niyo yigeze nanywa mu buzima bwe Beni ntabwo akunda kuvuga kwese turabizi ariko ndagira ngo mutangire ibi kuko amarade yamutesheje umutwe umwana akagira aho ajya kugura ibinini byo kwiyahura bimwe bisinzirisha ukuri kw'imana ibyo bintu tukabimufatana ibinini tukamubuza tukamufata tukamwigisha turabifata tubijugunya muri toilette urumva niyo ko ukazaza gutegeka mu rugo rwawe ube mu rugo umeze nk'igipupe nta jambo hagira mbere rero yarugo rukuyemo imyenda ye yakuyemo ibyo yajyanye amavarisi kamarade avuga yajyanye sebeni yatanye n'ibirongorerwa bye kandi ngo n'amamateriyali yajyanye yajyanye matera imwe yo kuraraho n'umwana we yego urumva kamarade arashaka amafaranga y'abadiyasipora yibeshya kamarade agatinyuka akavuga ngo niyo bukwe n'indaya wanyirabukwe n'indaya ngo n'umusembe ntabwo niwe ufite ubwoba ko ashobora kuba yariyahuye nk'uko yabishakaga kamarade yahamagaye umuyobozi wacu umva ukuntu kamarade atagira ubwenge n'ikinyabupfura aramubwira ngo umugore we ngo ntajya asasa urumva ngo abyuka agenda ngo ntasasa urumva ngo n'igikombe yanywereyemo ngo ntagikuraho ngo ntateke ngo ntazi kumutekera ngo ntajya amuha ku bintu ibaze ntamuzi ni ukuba gusa azi ngo kubera ko ari hakorera azi ko bakorana siporo kubera ko azi ko ari umuyobozi wacu umumama aramubwira ati se nta miryango mufite nta babyeyi mufite ntabwo wahamagara ababyeyi ibyo bintu mukabyigaho Ben ntabwo akunda kuvuga kwese turabizi ariko ndagira ngo mutangire ibi kuko amarade yamutesheje umutwe umwana akagira aho ajya kugura ibinini byo kwiyahura bimwe bisinzirisha tube tugarukiye wenda tuze gukomeza wenda tuyumve nyuma ariko ibyo byose ibyumvikanyemo humvikanyemo byinshi ati kamarade nta kintu kimwe aramumariye ntacyo ni ukuri ati kamarade ntumuntu urabo nyine wiregura bivuga ko umugore we n'ubundi nta kintu na kimwe yamukoraga yabaye inshingano zo mu rugo cyangwa se izindi nshingano none akagaruka andi makuru avuga yuko ngo umugore nawe ngo nta kintu yagiraga ngo akora ngo kamarade ngo rero wagombaga kugira ngo akubite hirya akubite hino ashakisha icyatunga urugo ngo mu gihe umugore we yibereye ngo kuri wifi ngo bakuri wifi igihe kirekire nonese ubundi yamushatse azi ko hari akazi afite bagiye guteretana atabizi ko adafite akazi none nagiye kumva muri indi kesi yananshanze ngo kamarade ngo yabanye ngo n'uriya mugore mu buryo ngo butemewe n'amategeko kandi baba bambaye impeta ngo ntabwo ngo basezera nta mpeta se wabonaga kamarade bayambaye kamarade ntiyamaga yambaye impeta araje azaza no kundaba muri karitsiye yari yambaye impeta ese impeta ushobora gusanga ari niyo murimbo yari yambaye impeta n'umugore ya fiyanse Apotre Mignonne yabasezeranya batarabanje guca mu murenge oya ntabwo byabaho kandi barakoze na mariage
Mariage barayikoze ariko se murenge nta bagiyemo barawugiye. Nta ibyo bintu nanjye numvise ayo makuru rwose atariyo. None ikibazo gihari none kindi niki? We nk'umuturanyi wabo cyangwa se wewe wababaga hafi mu buzima bwawe bwa buri munsi babonaga umwuka hagati yawe wari umeze gute? Umwuka rero reka nkubwire kamarade yari umuntu mbona agenda sibyo ariko ashobora kugenda nko kuwa gatanu akagaruka kundi wa gatanu ari hese akora iki umbaza aza guhindura yazaga guhindura imyenda uh-huh. yazaga guhindura imyenda rwose so ni umugabo ngo nubwo ngo atagitanga ngo ni posho ngo none numvishemo n'andi makuru ngo yaramaze ngo niba arameza atatu ngo atishyura n'inzu noneho ntiyaragitaha no mu rugo yajyaga kwa mama we akaba ari watanga iposho hajya kurya akananywayo ngo nyina ngo niyo yoboye urugo rwiwe eh gusirwa rwa rugo gura mukobwa ibintu byari byaramurenze umva ari no kuziyaho cyari byaramurenze pe kandi sha ni ikidamu cyiza umva cyiza pe ahako none natangajwe no kubona bari kumusabira intunga ngo umugore yaramwiye ntese ubwo ibyo ni ibintu byo gusabira inkunga koko none se nago wabonye ko aka video kagiye hanze berekana mu nzu ngo ko nta kintu kirimo kuri hano gushaka gusaba ba diaspora kuri hano gushaka gusabiriza ngo bamwibye kandi nabi ibintu byose birimo barabifashe babyegeza ku ruhande urumva barangije bafotora ahantu hatari ibintu kugira ngo basabe bivuga ngo se ngo ibintu kandi uno muntu ine audio nuko tudakomeje kuyumva yavuze yuko ngo umugore ngo ibintu ngo yatwaye ngo ni birongoranwa n'igisabo ki ngo ni birongoranwa ngo akazamo ngo ni myenda ye ngo ni valise ye ngo na televiziyo ngo yatwaye ngo bizajya ku gikuta ngizajya ituma wenda ngo umwana we babo ngo atagira ute ibyo yatwaye byonyine ariko matora ye iyo bararagaho ntago yayitwaye kamarade yafashe uburiri arabutandukanya byose akajya fotora ngo murebe ngo umugore ngo yanyibye kandi cyahehese jyahe ko ari ukugira ngo abadiaspora bamwihere barashaka kwisabira abadiaspora ariko ntago ntabeshye ibintu byose nase umugore we ko atatwaye n'amasahani byombo byose birahari ariko no kumarade muri misi ngo arameze neza ngo naho yakoraga hari ngo ya YouTube ngo baramwirukanye ntago yarameze neza se nibyo byatuma nase kuki yajyaga gutanga iposho kwa nyina ko atangaga iposho kwa mama we ese ari ikibazo kirimo kuba mama we wamuhereza amafaranga agahaha ubwo ufite urugo wajya gutanga iposho kwa mama wawe kandi ufite umugore ngo kamarade ngo n'ubundi ngo yari umwana nyine ngo yabayeho ngo ubuzima bubi ngo yabayeho ngo ari umukozi wo mu rugo ngo yabayeho ngo ari umuntu wayigeze no gusyaga ntabwo yigeze kuba mucoma wese cyo munabizi kimiro yabayeho mucoma we ibintu byo gushita ni burujeta arabizi yigeze kuba mucoma ariko ntago sinzi ko yigeze kuba umuboyi wo mu rugo nabyumvishe mu kicegeranyo nuza Bosco arimo kubivugaho nabyo Bosco ari wari kumusabira inunga y'amafaranga ngo bamufashe yesu ushaka kuvuga ko ari prank bari gutegura cyangwa bateguye ngo ni bamufashe ngo yabuze ngo umugore yamwibye kandi mu nzu ibintu byo birimo washe kujyayo simutunguye ugasaba ko na ukareba ko nta matora aryamyeho ku mugore wa kamarade wamuhamagara tukumva ku murongo wa telefone ra ko numva afite nimero ye shakuntu yari afite umugore mwiza gusa afite umugore mwiza pe ntabwo ni uko ingo z'iki gihe ari danje nazo kanze mpamagara umugore we numve ko atwitaba ni danje kabisa ingo z'iki gihe ni imana yo mu ijuru yonyine kamagara umugore numve niba atwitaba yayikuye ngo batamuhamagara yijimije kabisa ariko umugore we yibereza Kanombe mu bice bya Kanombe ibere mu bice bya Kanombe mu kigano ntusa Bosco yakoze yahoze avuga ngo umugore ngo birashoboka ko ngo ashobora no kuba ngo yagiye no hanze y'igihugu nkibaza ibyo bintu byose bituma umuntu no ajya hanze y'igihugu ngo ni ugupfa kujyayo arahubyuka mu gitondo se ugahita ufatiraho nta byangombwa ushatse ibyangombwa se yaba yarabishatse ryari gusa hari umuntu ukunda kujya kwisengera yaba ari gutoroka igihugu yakundaga kujya gusenga pe none kamarade biramucanze ubundi naramubwiye kujya mu bagore benshi ni umwako
nimba vita umugore ukajya guhunahuna hunahuna buri munsi ushunashuna mu bakobwa bo mu kabari ntabwo urugo rwabo bo mu kabari nese ufite umugore ugiye kuva ku mugore wawe ugiye mu kabari ubonye ukoze ku kibuno ubonye ukoze ku kibuno nge naramwiboneye hari akura arsenal ari gukora kora umukobwa twanje ku kibuno uvuga nti ubuntu ni urugo koko none reba rurasenyutse ese si yari mucoma nyine yari kumva ko yambaye ikabutura n'umupira w'umukara ikabutura umuntu wafaga batsinda akagera muri kiyova yambaye ikabutura ava he umwe batsinda yambaye ikabutura na kamambi ajya uramukenesha ese si muri karitsi saba ari kuri relaxing ushaka se ko yambara costume ibatsinda nikagugura hazi wowe akagera ukarimo n'agakabutura kagera hano inde kamarade Akunda kwambara akabutura kamarade ni umujene n'umusore se ntamwana afite umusore wa se ushaka kumusajisha kano kanya kare na nuko inkuru yabaye nawe mutegura pranka niba ni pranka mwateguye byera byo nshaka kugira ngo tubigarukeho kamarade mukora pranka yo kuvuga ngo pasa nako paza nuza nyakugendera teogene ngo yaguteye ni mwe mwabizanye na kamarade wayizanye pranka pe Aho abo mubeshye yaje kumbaza gusa nawe yari yabibonye nyuma yaho ongera ugaruka uri kuvuga ngo ni pasta Claude ngo na kamarade bagushutse pasta Claude na kamarade yabijemo nese si wasohoye iri audio kamarade si eh aya ni yongwe ari kuvuga uburyo ngo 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 ng
amafaranga ntago ari bitanu we ya nawe ubanza ushukitse ntago ari bitanu eh bitanu se ari amafaranga ariko arabara wa arabara se n'ibihumbi mirongo itanu ntago eh baguye mu mirongo itanu ari bitanu ahandi namesha ayo mafaranga abantu yatsindira wese wayanga none nsubwo waba wifitiye none aka kanya byakuvuyeho ubabaye umwere wasabye n'imbabazi none uwitwa kamarade n'ugarutse ntabwo tuzajya kumwibuka eh yakwigendera pastor Theogene tuzajye kumwibuka aya tugomba kuzajya ehugu hari ahashinguye tugomba kuzajya uzapanga umunsi tujye kwibuka umusaza sha ega naramwemeraga nari umufana watangiye kumubeshyera umubeshyera si bariya se bari babinjyanyemo baragushuka ariya bari babinjyanyemo ubundi gihe nari umufana we umufana we nabaye watewe inda nari umufana we nyuma baguteye indi itabaho oya ntabwo ni bariya abakozi b'imana nyine bitwa ngo ni abakozi b'imana hakuba urabone gusenga kuri iki gihe bisigaye bimaze iki uri kubibona uri kubibona abakozi b'imana ngaha birirwa bifotora ubwambariro bw'abombure bwabo bakoherereza hanze ngo bakabaha amafaranga si wabibona si ibyo bintu bibaho ubundi nase ntabwo bibaho uzajya ubona abagore benshi baguze amabaze barebera muri za rinete bafite mayetaje ugire ngo baba babigezeho gutese ntibwo ubwambure bwabo se rwaberekana babe barabwerekana hanze nyine bakabaha wazanyetseho nanjye bamwerekana nanjye bakayama we baba babwerekanye ujya kubona ukabona bujuje amataje kandi hanjye se wanyibwiyeho abantu bugaragaza hanjye nzabona baba bafotoye ibibero byabo barangiza bakoherereza abantu bo hanze wowe ko nta muntu urabigusaba njye nta urabigusaba nzaza njye ndi mwiza ah ko babaye ute niyo nzobe yawe abakozi b'imana bariho ubu ngubu abo twirirwa tubona kuri social media babwiriza ubutumwa bwiza ngo ni abakozi b'imana nibo bari gufata ibibero byabo bakabifotora bakoherereza abadiaspora bakabaha amafaranga sibyo ukabona amatashe barayuzuje amamodoka barayujuje cyangwa bari kwerekana za firigo zabo zirimo ngo zirimo ngo imbuto ngo ibiryo ngo ibiryo si amafaranga y'abadiaspora ntako abadiaspora baba hehe bagira imitima myiza gutyo baba hanze sha nanjye nabuze uwambwira ngo nubwo yambwira ngo mfotore ikibuno nagifotora pe nanjye nkabona inzu nziza nk'iriya yego se ntabwo uri kubibona cyangwa ntabwo bikurikirana cye ntabwo rega ntabwo nyimbimenya neza ibyo bintu bisigaye bincika ntabwo ubibona noneho mama Charlene ntabwo wabonye kadasitere afite mama Charlene ubundi amakuru y'ubundi urayazi neza ndayazi nyine none se ntabwo nirirwa mbireba
hajye bajye bavuga ngo bari ahantu ngo naho yifuturiza cyangwa ngo yaza gufatiraho nyine ngo kamera ngo iki mashalire nafite amabuno sha yerekana bakamuha amafaranga none haraka video ejo niba rejo nabonye ari kuvuga ngo none ngo agiye kwigisha ngo abagore bose ngo buraye bazaya gukorera abagabo kandi ngo numurokore ibaze niyo mpamvu uburokore biki gihe nge umuntu asigambwe aho numurokore nkambwa numurokore ariko ubundi umuntu ajya gukora ubuya gute ku mugabo sha mama sharire nurabona bitamukije bikavuga ngo numugore nkuriye urabona bitamukijije se kwerekana amabuno kwerekana ibibero ku mataye ukabyerekana ese ubwo babyerekana rya ariko mba mbona nawe naze arafotora arabyifotora akabyerekana bakamuhinzu bakamuha amafaranga ese aromwigeze muganira kubwira ko ibyo bintu bikora bakamuha amafaranga ewe usibye na mama sharire ne na mutesa arabikora Mutesi we Pastor Mutesi bara bose bakize kubera aba diaspora akubwo ni waba ari fuhe wazanye ntago mfuha se mfuha iki ko nta nakibera na mataye ngira ngo ndajya kuyafotora ngo nohereze wese nta numuntu wo hanze tuziranye ubwo se muri bara bose ubundi wo mungana ninde rega wo gyumenye ko ndaciriritse rega oya naguciriritse ubwo gyumenya yuko wowe byo byose baracyakurushamo n'imyaka bafite na experience rugo barubatse nubwo wenda bitagenze neza ariko bafite ubuhamya experience yo kubeshya abantu ngo nabavuga butumwa kandi barubakiye kuki bubakiye kubinyoma bari ziranzo zabo zose duhamine kutazazishungira utazazishengera ugasanga ejo zituye hasi byakubazwa nabanazegereye he ndi kukubwira ko bazibonye ari uko bifotoye ibibero byabo bakerekana hanze bakabyerekana hanze sibyo nanye mbonye none nifotora nkamwoherereza nanye yanyubakire ku buryo wikoramo imyenda ugafotora kugira ngo umuntu agweze amafaranga ubwambure bwawe cyane ariko sa amafaranga ejo byaje ku karubanda ko nsigaye mbona bari ninde wabishyiraho uwo muba muvugana wo hanze ko ari we ubyoherereza wenyine uri ufashe telefone ya mashalire waburebe ibiri wagira ngo ariko warayibonye waba ubireba eh noneho yihaye Pastor Claude wabonye ukuntu yamwihaye nabibonye ntanaga ujya ubibona nabibonye yaramwihaye harya ngo yabise harya ngo nigobe ziki ngo nigobe ngo nimba ari inyagasozi yafashe mu bibo bitwa ngo bajiste n'abana bakarose n'abandi bari abagabo bose bafite ingo zabo kandi barazitunze sibyo sinibaza umudamu nkuri ya rero udafite umugabo eh urumva ubayeho nkanjye nkuko mbayeho sibyo ese ko wambwiye ko wicira ku ruhande niba busha uburyo babigenza bakabigenza ese we nuri umuntu we ufite umugabo ese umubiri wawe nuvimba umugabo wese atuye hano haruguru se inde umugabo wanze sibatandukanye umugabo wanze mama masharire ese gutandukana n'umuntu ubuhari ikibazo kirimo nyine baratandukanye ariko abonye abandi bafite abagore bibanye ariko yabivuze neza aravuga ati rero nimukaje mwishinga ibintu by'abagabo n'abagore atuye umunsi ushaka gusanga bitajyanye cyangwa se twashwanye ahegeje tukongera tukagira gute tukiyunga ubu ushaka mama sharire nahageze ahangaha ubu ngubu abari kumwe n'abasitari bandi ntago uriya mugabo yavuye kuntuza nabonye agirana wa mwana we ugirana iveriseri wabonye ataragizana iveriseri s'abanyamakuru bose bakaza cya yarabatumiye pe ngo yari yatetse sigamo abakora n'ibigano byo guteka none wakerekana na firigo irimo ibintu ipakiyemo ibintu byinshi akibyo nifuye nese kuba yerekana we hari ufite eh njese nayikura he wa muntu we ko nshi nifu ni ishyari niba afite ubushobozi bwo kubashyira muri firigo akagura izo nyanya agashyiramo za foromaje nabonaga ari kubikora ejo bundi hakaba ari harimo izo mbuto kora cyajya kuguriza ijana yewe sababwe imbuto ndazibona shaje vuke ni gemba mpenukira n'uru harimo ji ari guteka inkoko ibintu byose na sosiso na mafi wabibonye abibonye pe kubera kwere ari kukumarira mega wowe uraho njyewe mbirebaho umwanya muto nkaba ndabikuyemo da ntago njya mbireba umwanya muni rwego rwa nyirubwo n'urwo nawe eh uze nashyiraho mega za 200 nkajya kureba ukuntu bakaranga inkoko ntari buyigiye ibaze kuba uvugura za 200 wo afitemo za kanari afite unlimited internet urakira kwabo se sa mabuno yabo berekana none sinago wabonye nuza mukora ku kibuno ngo afite amazi inde uriya nuza uriya buryohe eh si wabonye ahari kumukora ku mabuno mhm buryohe eh
se wabonye uko nari kumukorakora ura no mvuga butumwa koko ari mara mujaba tamukorakoraho ngo afita ngaroroshye ngo aroroshyera eh none se la bala we ariko sinzi kino kigano niba ndaza gukibona ariko uvuga ngo agiye kwigisha ngo abagabo ngo nakungwa abagore bose ngo kuba ngo ngo indaya ku bagabo babo mana yanjye kandebera ngo agiye kugira ate ngo kwigisha abagore bose akubona mama Sharia nakiri umwadeperi uri ubona akiri umwadeperi sha ntagakiri umwadeperi yabivuyemo nokuri kandi asenga akavuga ko asengera heze reka nimba asengera muri ya matorero yaje ubu ngubu umuntu asigaye ava mu kabari yanyweye icupa agahita yinjira mu rusengero ejo bundi mperutse guhura n'umuntu arambwira ngo ubu ngiye gusenga ngo nakererewe noneho numva umwuka uri kumpuha iminzoga kandi ni umuririmbyi sha abantu bikundira icupa rwose cya kiganiro sinzi ko ndabasa kukibona pe ari kuvuga ngo iki ngo agiye kwigisha abagore usambana sinzi ariko se koko birakwiye kuba umumama nk'uyu ukuze ndetse nakwita ngo ufite n'icyubahiro wenda mu bantu cyangwa se muri sosiyete nyarwanda yifate kavuga ngo agiye kwigisha abandi bagore ngo kuba indaya nimba byaramuhiriye sa azi ko n'abandi bizabahira wasanga afite n'imitakoreraho akabona amafaranga none se ugira ngo uburaya buhira buri wese ntabwo buhira buri wese ntabwo bumuhira hari umuntu uba ufite ubumenyi ku buraya uba yifitiye inzu ye ya kadasitere ese ubwo bumenyi ku buraya ubwo bushatse kuvuga iki ubumenyi fata neza abagabo ukabona amafaranga ese umugabo afatwa neza gute hanze hari indaya zikize subize indaya zikize ufite n'amamodoka wowe kuki ntazo ufite izo modoka se njye ntago ndagera kuri ubwo bushobozi wenda njye abo tuziranye baraciriritse yego niyo mpamvu urimo kwibasira abandi ko ni abantu bo hanze tuziranye ubu hari igihe ujya usenga ukavuga ati imana izamwe nange umuntu nk'uwo wo hanze sha ntawe ndabona pe niyo mpamvu uba witurije mba niturije genda umukene ase diya ikintu ushaka kugira ngo noneho mbona kugira ngo mukaya tuze no gusoza ikiganiro cyacu ushaka kugira ngo noneho twiganirire ku bijyanye n'ingo z'iminsi iyi minsi usigaye usanga umugabo ageze gutya kuko ararongoye kwa ko muri iyi minsi asigaye baduhatira no kuvuga ngo ariko ubu ni ngo uzarongora ryari nkibaza eze kuko imyaka ubu yaranjyanye ku buryo umuntu ambwira ko abona ko nkuze cyane kugira ngo ndongore wari ugasanga namwe babikoze ejo ngo batangiye kujya bashwana neza ntabagiye mu murenge ku wa kane washize ubu bari kubitana bari kugira bate bari kurwana bapfikize bapfiki kandi ntibanakoze ntibaranakora n'ubukwe kandi nabwo bazabukora ndetse ni gute abantu bajya gukora ibintu nk'ibyo batarabanje kugira ngo babitekerezeho ni kwa guhubuka rega abantu benshi bahurira ku ma Facebook urumva wamara guhura n'umukobwa kuri Facebook ati nagukunze wabona face ati nagukunze ejo mu minsi itatu bakaba bapanze ubukwe sibyo ntibaziranye bahuriye kuri Facebook ntuzi umutima wanjye ntuzi uw'umusore ahubwo ugiye guhita upanga invitation ngo tubane kwa ko mubonye umukobwa ngo tubane ntuzi imico ye ntuzi aho avuye wenda ninda imusanze cyangwa igisenyi cyangwa hehe handi uramubonye ati dupanga ubukwe urumva ntuzi ingeso ze utora uramutoraguye ngo dukore ubukwe utaramenya umuntu ngo ninde bajye babanza biganeho bakundane igihe kinini bamenye umenye umuntu umumenye wese gusa kumenya umuntu biragoye pe kugira umenye umuntu kuri iki gihe biragoye umuntu akwihishamo nk'uwantoragura ngo agize umugore yaba ari kwishisha ni ukuri kw'imana namurira mu nzu yajya mpereza igihumbi cyo guhanga mubwati toka
kandi ukeneye angahe nkeneye 5 cyangwa 10 nibyo wahahisha bivuga ngo umugabo we warongora afite ibibazo cyane nk'uwangwa aho nokuri uzu wangwa ngo ngira umugore yabaguye yabaguye yabatoraguye ubugubu nkahura n'umuntu ati nagukunze tugende kubana yego akangira umugore wabyemera utazo yasa ariko ageze mu rugo n'amurahurira ku bana n'umugabo wenda amafaranga akagenda ati mukena gakeye sibyo mukena nese nkabura kamarade yabanye n'ura mugore bakoze ubukwe bwiza akumbere kamarade yarafite amafaranga ngo gikora kwiposta bakoze ubukwe bwiza yarafite amafaranga nye ariko ubunayo ariko bibaho mu buzima nyine ni buzima se ko ari muzenguruka nibagiye no kukubwira nakandi uzi ko mu nzu iwabo bari bafite ipasi akayijyana akajya kuyigurisha reka nawe batsindara mu gasante ndiyigurisha se kamarade reka we yagurishije ipasi bamuhaye angahe siko bamuhaye nimba atari 4 n'3 reka nawe ipasi imwe y'umuriro arayigurisha ariko rero nubwo bino bintu birababaje birababaje pe kubwo kamarade bamurabire wa mugani wa nuza bande se bamo aba dance bar nzi urumva atababaje nabo baragowe pe aba ba dance bar aba bakuraye ubwo ni nk'umugabo uzakugwaho nyine bose ubwazatuma umugabo uzangwaho azaba afite ingorane namenyereye kwibana nirira njyenyine ibyo kubana n'umugabo rero reka ibyo kuzana amasahani angahe n'ibisorore nibana njyenyine nkamenya inda yanjye njyenyine niba ugiye kumbwira ngo tubane se namenya nabona ukenye sinkwirukane nakwirukana ariko reka nawe ese ubwo wemera ko ubwo bukene buza mu rugo kandi uzi neza ko nawe utinya ubukene kandi abagore musigaye mukunda kurya mudakora kurya tudakora nese akazi nimba karabuze tujye gucuruza umubiri se oya se gucuruza umubiri n'akazi nese ubu waba utarize ukabona akazi ese waba buri kintu ukora koko kuri tugiye kubona nta burwayi ufite bw'ubwinuza bw'ubumuga ntabwo ufite haba ku maboko yawe akora neza yaba amaguru akora neza umutwe wawe urakora neza nta burwayi mfite cya ntabwo ufite ukibasha kugenda ndabufite ubuhe mfite uburwayi bw'ubumuga buhe yakaguru cya ntabwo wajya uvana ngo ujye kwa kamarade oya kwa kamarade se n'ejo nagiyeyo ngo wari wagukubitiye umushukushuku nagiye ariko byagenze bite gusa nta marido arimo nta marido arimo pe uhagarara hanze ukareba mu nzu irasamye yaramukoze ariko yanatwaye n'amarido kandi bari bafite amarido meza cyangwa nawe ubwo yayajyanye shayi batsinda kuyateza shantu kuri kamarade cyokora hari igihe urugo rwawe rusenyuka ari wowe urwisenyeye nese kamarade niwe wizana ibibazo byose sibyo ese umuntu azi ko afite umugore n'umwana sibyo utwo ubonye natwo ugiye kuduhahira he kwa mama wawe sibyo nutumuhaye ngo aduhahishe ahubwo ujyanye kwa mama wawe ese mama we ntakandi kazi aba agira ntabwo umukecuru nta kintu afite urumva utujyanye kwa mama wawe nese ubu ngewe n'urugero tubanye ufite mama wawe ukajya umushyira ibiryo ngewe ntabyo nabonye urumva umwanzuro nafata ari uwuhe ni uko gusahura nyine nkigendera noneho hari ikiganiro numvisheho no bosco ari kuvuga ngo uburyo ngo papa wa kamarade nawe ngo ari umupasiteri pasiteri bosco impaya nawe wagira ngo ababuze ni pasiteri he pasiteri ngo ariko ngo yaje kwirukanwa mu idini ngo kwako ngo yasambanyaga ngo ngo abayobora ngo yose amunyaga nta nubwo yigeze anajya no mu rusengero uramusaza uramuzi ngewe nuko numvishe bosco avuga yabishe mu kiganiro rwose nawe nyine aba yabuze puranka kina ababeshye ngo baramuzi yari ngo ya pasiteri ntago amuzi ni ukuri kw'imana ntago amuzi pe nta n'urusengero yigeze ajya muri amusaza nta nubwo anasenga wazaje ukajya kumureba se arahari nawe arahari nyine tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ibi bintu bisigira isomo ki
abantu bo bafite ingo kwa ko wowe na rugo ufite nubundi wora kibantu cyari ngaragu ye ndibana sinteze no kuzashaka umugabo izo zabagabo se zigiza akanye mpamo n'umugabo wana munigira mu nzo wana mukuru akumugabo wo kumaza iki bamasa iki ubundi niyo nabishaka sinabibura ariko nta mugabo umugabo nuko kuza kunera stress urakuntu nibyibuhiye so umugabo yaza kuncu uboneka ikironi n'uso cy'igitoki ngenyine nkakirya nkakirangiza ubanzanye umugabo ntiyancura ukashyiramo ikiro cyawe cy'inyama inyama eh wapi inyama se n'indukizi cyo sarabuse inyama zarahenze mwana uhura cyateka inyama zigenze rukira kuri 5 harya sigura 5 nyine none n'ubu inahi wanyu rero ubu ngo nibirongo byose hamwe tabi bizo 2000 uje ziteka se ari genje nzikopesha cyabana we cha umba bisigira isomo ki abubatsi ngo muri iyi minsi cyangwa se abateganye no kubaka reka nkubwire ntago rega ingo zose ziba zimeze kimwe biterwa n'ukuntu ubanyeho n'umugore wawe sibyo ako ikigaragara cy'uruya bari babanye nabi bari babanye nabi Aliwa wanyena wabigusa uvibo onyuru musore nga ura charu mungana mutu ura charu musore Musore mvaoza asha kumogani Nanyi njego kori jikwe mwanyi zuguwa niche Uza kori jikwe Eee njego kori jikwe Guza atora guru ubo onyena wabi Sha Gono muri misi sinza agastata jowe na wonyi Ngo abasore bi minsi ngo baya utya ngo bakirebera ku mabuno y'abakobwa gusa ngo kujya barebe ngo umukobwa ugomba kuzubaka bo ngo bareme mabuno ngagahita gushyira mu ninzobe ni inzobe ibyo bintu koko nibyo inzobe n'amataye n'amaguru meza ibyo bareba ntibanareba se uyu mukobwa afite umutima mwiza ntibanabanza no kuganira ahubwo aramubona agahita afata nimero ikibuno aba yakibonye aba yakibonye nye hari no uba yaguze cyakibuno kubona ikibune gari kumushyira mu rugo ikibuno se kiba kirimo iki sha ubuntu uzashaka umugore wo muri Kigali eh uzashaka umugore wo hanze ah uziye yageze Kigali agasirimuka ah pa akabona abandi basitari yageze Kigali agasirimuka akabona abasitari akarya neza mukanya akabari amavuta ugasanga umubiri we utangira nawe uri yuburuye ejo yatambuka ejo baramugutwara sha mvana kankubwire muri hari abantu bari kuvuga ngo uriya mugore azasubirana na kamarade ariko ntago bazasubirana rwose ko utangiye kurusenya mu magambo ni ukuri ntago bazasubirana urabyanzuye ni ukuri ntago bazasubirana uriya mugore yavuze yuko atazasangira inyanya n'inyoni ntago azasangira inyanya n'inyoni kamarade wamugiriye inama kamarade ndamugira inama yo kutazongera gushaka umugore azamwihorera afite benshi Beni uramugirihe inama Beni ndamugira inama yuko yagenda akituriza nawe ibyo abagabo akabivamo nta yindi inama namugira akarera umwana we afite umwana umwe akamurera nundi akifungisha nazongere kubyara akajya yikorera ibintu akajya yikoreza tapandiko bikarangira Claude ahubwo mufitanye ahubwo ikihe kibazo Claude se ngo aje kuje ubundi ngo yarakuremeye Claude rago yandemeye ahubwo sha Claude bari kumutuka bikamba bazamwana gute se bari kumutuka rayira nabonye nayo bamiranye rayira ari gushaka umusenyero rugo nawe urugo rwaramunaniye nawe abyara nkanje hano Rayira se none ari gushaka gusebya urugo rwa pastor Rayira se byara nka wari pastor Claude abana n'abagabo batandukanye nawe reka na kuri ku Imana n'abana banje bafite base batandukanye nta mugabo afite ubu ariko yiyongoje pastor Claude ese iranyubaka wa muni wowe yimwishurira arayikodesha yarumvise kandi ngo afite umugabo w'umudiaspora umugabo yaramutaye yigira muri Amerika reka nawe ariko nyine ari gusenya urugo rwa pastor Claude wabibonye amubeshyera ngo yamusabye ku bintu kayisha mana cyangwa baba bateguye cyangwa baba bateguye reka mbwire usibye ko pastor Claude yigirira ibintu byo kuvuga byo kugira umunwa ariko nagasambana sibyo nibyagaragaye avuga ngo yajyanye ngo na pastor Mutesi ngo kumugurira ikanzu ari ndabivuze se
Pastor Mutesi nawe ko yamubeshe. Yaramubeshe. Oya yaramubeshe nawe. Yaramubeshe ramugabo. Ubwo twese tubona urwego rwa Pastor Claude nawe. Oya, Pastor. Ufata umuntu kamujyana muri hoteli ye y'imuhanga. Reka mbwire. Ibazi izo hoteli zose ya butembe. Pastor Claude n'ugushaka kumusenyera urugo n'ukuri. Sibyo. Bari kubana yibaneye n'uramugore neza bari ibaneye neza. Bakajyaho ngo yagiye kubasaba bira bintagaze ibi bi bya Maria ubundi Maria urayize cyane ayize Maria hago nyize ewe ngo yamusabye kuri Maria yego ni kuntutsu eh ngo yayimusabye kajisha baramubeshyera pe nubwo agira umunwa ariko ntago ajya akunda abagore yego ntago ajya bakunda Ah, guri mo kwivuga kubera ko hari akantu yaguhaye kanu. Ntako yampaye. Eh. Ntako pe, ntako. Ariko Pastor Claude hari ibintu mbona bari kumuvuga ubikambabaza. Mhm. Mhm. Bikambabaza pe. No ese buriya niba mureke yibanire n'uramugore. Ngarana byara naka. Ngo amaze gusenya kabiri, ngarana mu harya ngo uramugore n'umugore wa kabiri. Mhm. Ese wa mbere wose bo base bamusenye, sibo bamusenye. Barashaka no kumusenyera kuri uyu wa kabiri. Ntabwo bizakunda ariko urayirawe sha umva. Ewe bazi no guhangana. Ngaho wa mugore wa Marinette bari guhangana umwe akavugira undi ngo azakenyuke ngo Mama baba bapfiki ubundi. Bagiye birira bakitungira ingo zabo neza ariko ntibapfa ubusa. Uburayira urabona ari umuntu wo gutinyuka uriya mukecuru uriya muntu ungana na mama we. Hago bikwiye. Uwo mukecuru mvuga sura uramuze. Hago sigaye mbona ari amasaga menshi y'abantu. Nyine uramudamu uramuzi wa Marinette munini uri kuri ya cano ya wa wundi bafunze. Ko ari kumwibuka neza. Uramudamu wa Marinette. Uri guhangana na Rayira. Umwe akabwira undi yarakenyutse ngo azakenyuke. Eh hey, uramudamu muri net. Eh hey, munini. Uri kuvuga nuza. Nikuvuga imuza mama mugwiza. Mama mugwiza. Eh. Hey. Murarayira rareba bangana koko. Akugwiza nayo ko atajya heza. Eh? Hey? Aye mama mugwiza nawe aravuga. No rese ubundi baba. Arakoroka byumva. Uri ya muke. Sha amba barasi mwise umukecuru ariko arakuze. Ntago urahira kuye kubaha ku mukecuru nkuri ungana na mama. Nibyo nanonde. Eh? Ariko bajya bavuga nyine ngo uje kuri imihanda ngo ubugomba byose kubyihanganira. Rayira mwihoreye nibyo byaba byiza. Mhm. Ariko adahanganye nawe amagambo. Noneho nabonye ari gushukana wa wundi w'umuhanzi wa mugore w'umuhanzi wa Natirere. Umwe ugira icyapfana na Pastor Claude. Mhm. Wamubonye. Ugira icyapfana na Pastor Claude. Wa mugore wahimbye indirimbo, wahimbye indirimbo, ufite indirimbo y'igihe. Abahimbye se ko mbona ari benshi muri iyi minsi ariko tugiye kwamamaza n'umukandida uriya wigeze guhangana na Dore Imbogo guhangana na Dore Imbogo wa mugore wigeze kubwira Dore Imbogo ngo azafate miruwari yirebe ah ntago ari ngombwa kumushyira mu kumugarukaho mu mazina ntago ubyibuka wowe aya ndabizi iyo sagano narayumvishe nyine wa mudamu nawe yabijemo namumenye eh nawe yabijemo urumva ari kandi nirayira uri kumushuka Bose bose si bafite channel reka nyine bazikoreshe neza. Bazikoreshe batukana se. Ntabwo bagende bite. Bibuka uko usigaye bicuruza. Uguhangana nibyo babonye byinshi sa. Ngo niyo usigaye bicuruza. Ugahangana n'umuntu nguriya ngo nakenyuke nguriya ngo nagira ate. Ni kibazo. Unange ndamutse ngize channel nayishyira ibyo se. Ariko wowe kunaca nugira ubundi. Ngaho se muzantwerere sha. Namenya nyifuga ibikize. Ah ibintu mvuga birahagije. Namenya nyi nashyira ibyo guteka nta firigo ngira. Kandi bisaba kuba uri umusirimu ufite inzu nziza ukayishyira kuri channel kuri YouTube bakayibona. Nta nzu nziza. Ndi najya gushyira ibiki muri firigo ntayo ngira. Ubwo ko rajya afite urugendo. Hagararo binkoma amashyi yabari ya nyine uje ubakomera mu mashyi ho kugira abavuga nabi oya nge bose ndabagaya ari uriya ntuza uriya umugore ukuze ntaga kwiye guhangana nuriya Rayira se buri Rayira si we muto yakurura mukecuru ni we muto ya rwose ntese uriya mukecuru arahangana na Rayira yamuretse ngo bigende bite barahangana ngo bigende bite Haramubwira ngo nakenyuke we yakenyutse akarega gukenyura undi mwana.
Shamari hari abantu bavuga ibintu ako ni ikibazo ngo nakenyukesha kandi ngo numurangi sajya avuga ngo numurangi eh ngo numurungi nimba ari umurangi ngo nakenyuke eh cya kintu nakibonye kirambabaza awuze gukenyuka we ngo nakenyuke umuntu yakubwiye ngo ngo ragakenyuka bakubwiye ngo uzapfe na mwana yamubwiye ikintu kibi cyane uko rugupfa nyine nta mwana ugira bese nawe uzagushyira umusaza nawe azakenyuke ntagakenyure irayira cyari mutoya ese umukecuru nkuri ubundi yakwicaye mu rugo akarera abana bakareka kuza kuri social media kuvuga kubwira abandi bana ngo bakenyuke kese namenya no kubisubiramo ngo nakenyuke nukuri ari ibintu biba bibabaje pe biba bibabaje abantu babuze ibyo bashyira ku macano yabo basigaye bashyiraho ibintu bipfu amatiko gusa amatiko kurayira ngo nakenyuke babuze ibyo bashyiraho koko nayira nawe araje aramusubiza ubusabwo yarangije ubu kumusubiza ubu yamaze kumusubiza ubukabaye impangara ngo hangara ubu barahangana mpaka oya niko bigomba kugenda da barabura kwereka abantu ko bateka uko bashyira ibintu muri firigo izo nkoko izo nyama iyo yeneso birakureba ubundi bakajyaho bagatukana ngo umwe ngo nakenyuke ngo ubwe ngo nagira ibyo ni ibintu koko ni ikibazo gikomeye cyane abantu bapfa ubusa no kuri kw'Imana diya reka tubarekere amatiku yabo koko niba ari amatiku yabo bayagumane amatiku pe nzi neza ko buriya se ko bitamara iminsi ingahe n'ubundi ko bitamara iminsi ngo birango isigaye numva ngo inkuru zose kuri YouTube ngo zimana iminsi atatu ngo ibirangiye ubundi iyo nkuru ibirangiye iminsi atatu gusa cyangwa bakomeje guhangana yanjye ko itamaze iminsi itatu se gusa ubwo barakomeje barayikurura ubu hagezweho yuri yuri gusaba amafaranga y'abadansiporo ubu uyu munsi umuntu ugezweho ni kamarade abadansiporo baragowe pe Diya reka ngushimire wakoze kutuganiriza nzi neza ko buriya ibintu ubuganirira abantu niba babyumvishe kandi nkubwira ngo nawe ukomeze ukomere nayo imihanda ntuzayizo muri buriya buryo oya ngiye nakuza gutukana da nitinyira ribu da nukwizaho mwana yanjye nitinyira uwampamagara muri ribu nabonye ibya hariya mbikira bikomeye cyane nta kibazo rero wakoze kuza turagushimiye